Chuti bakurwa bene data do gira kuramutsa mwizera by'umwami wacu Yesu ndabaramutsa mbifurizea kugira isabato nziza isabato dufite mu migisha myinshi muri iyo migisha buri wese uko ayitegura ni nuko Imana nayo iyo yitugenera ubwo twese duhore tubishima kandi tubyiteze kubyakira uko biri. Aka kanya rero nshatse kugira ngo dufate ikigwa cyacu ubushize nari nabateguje ko twagomba kukireberaho twagombye kwiga uburyo tugomba gusobanukirwa neza ibyanditswe ari byo byazadufasha kutagwa mu rujijo kuko nk'uko twagiye tubibona nk'uko nabwiraga ko mu nzira tugendamo ubu tugeze mu gihe cyo kuba kitwagwa mu nzitane kugira ngo iyo nzitane dushobore kuyivamo nuko twagombye kuba dusobanukiwe neza n'uburyo bukwiriye n'uburyo tugomba kwiga ibyanditswe byera. Ubwo buryo rero iyo busobanutse neza bituma dushobora gufata ibyanditswe mu mwanya wabyo tugasobanukirwa n'umucyo Imana ibashatse ko utugera muri gihe nk'icyo mu gihe yashimye kuko twagiye tubona ko ibyanditswe nyine biri aho ngaho kugira ngo twabihawe kugira ngo tubibonemo amahame amabwiriza ndetse n'amategeko agomba kutuyobora mu nzira tugendamo ari byo mbabwira nti turimo kugera mu nzira tukaba turi guhura n'inzitane nuko hari ikibazo kivutse cy'uko tutari kubona aho turungana neza nuko izo nzitane niba ziriho nuko hari n'abazisigasiye abazigumya kuzikomeza ba bandi baba babaye abakozi b'umwanzi baba abakozi ba Satani urya Sekibi uhora ashaka kugira ngo ibintu tubyumve uko bitari ayobye benshi ashyire imbago aho zitagomba kuba maze abantu barorongotane bagwe mu birushya twarinzwe iby'Imana ibishaka kuturinda igihe iduha umucyo. Mureke rero mbere yuko tugira ngo turebe ubwo buryo tugomba kwiga ubwo buryo turabona amagambo ari muri Yesaya igice cya 28 umurongo wa 8 tukwira kwa 13 cyane cyane na mugabo atubwira ngo ko tugomba kwiga itegeko ku itegeko cyangwa se hame ku ihame umurongo ku murongo bikeya aha bikeya hariya ayo na niyo ni ihame ni amahame tugomba gusobanukirwa tugasaba tugomba kumenya n'impamvu amahame yatanzwe none tukaba twabihuza n'igihe turimo mbese tukibaza tuti muri iki gihe bwo ni iki Imana bari kutubwira mu buryo tureba ni nayahe magambo yani nayahe magambo yo kuducyaha tukaba tugomba kuba turi guhabwa n'uwuhe miburo twagombye kuba turi guhabwa twibuka yuko Lawodikiya yahawe amabwiriza n'ubundi igomba kwitaho ariko noneho hari n'ibindi nabwo tuba tugomba natwe kureba muri iki gihe tugomba kwitaho. Mbere yuko tukomeza mureke tubanze twishyire mu biganza by'Imana kugira ngo abamarayika tube hafi kandi bagombye kudukomeza. Data nyir'ugukiranuka kose turagushima kandi turaguhimbaza data tugushimira uburinzi bukomeye bubana natwe ibihe byose tugushimira urukundo impuhwe utugirira urutereba n'amaso y'impuhwe n'imbabazi ukatugirira neza data ura turagushima turakwishyira mu biganza ubu urwo rukundo rutarondoreka ari narwo nanone data rutuma utubabarira ibyaha byacu ukatweza ukadutunganya uinzabya ukatugira inzabya zo kwakira ibyera ni muri ubwo buryo data tukwiyereka ari njye mudata wa buri ahangaha bujye kubumbura akanwa kugira ngo ntangire ibyo ntangariza bene data bivuye kuri wowe data ndakwinginga ngo n'ababyaye n'abo bari mu bihande bitandukanye nabo bafashwe nawe maze imitima yabo yakire
ibyiza uri kutuganira uri kutugirana uyu munsi ndakwinginga ngo baboneke bagumye kuba hafi baturinde umwanzi cyangwa uza kudusahura ibyatugumye kutugirira umumaro aho data ndakwinginga ngo twese uduhe ibidukwiriye utuyobore intambwe ku yindi utuyobore twimenye ibyigwa dushobore gusobanukirwa uburyo data dushobora kuzagenda mu nzira bikwiriye tukava mu rujijo ndetse tugafasha n'abandi kuruvamo ndakwinginga nk'umwana w'umuntu ari kuri mu ijuru data uzi ibintu byatugira umumaro bitwongere mu izina ry'umwami wacu Yesu turagushima data amen. Nuko rero ntabwo iki kigwa twahita tukiga cyose ngo tukirangize ahubwo muri aka kanya bwo ndagerageza kubaha muri makeya inshinga igituma n'ubu tugomba kwiga mbese aho bishingiye muri makeya ndagerageza kubereka ishusho ngari tuzangiza tuba tuzongera gusubira inyuma tukonyine no tukagenda dushobora gusobanukirwa neza n'uko ibyo bintu bimeze. Nuko rero bene data muzi ko tumaze igihe turi kwiga turi kwibaza iby'inzira tugendamo kandi icyo twabonye uko mu nzira turi kugendamo uko tugenda twigira imbere hari ahantu tuba tugomba kugera tugasanga tugomba hari inzi habaye inzitane tugomba gufata umwanzuro tugomba kuvuga tuti turanyura hehe ni iki kituyobora kishobora gutuma dusobanukirwa neza n'aho turi kugana uko kudasobanukirwa biba byabatewe n'iki nuko Satani aba yazanye inzitizi urujijo rukaba maze abantu ntibashobore gusobanukirwa mu kigo bishize nababwiraga ko inzira iri mu nzitane nibyo koko inzira iri mu nzitane birasaba yuko abana b'Imana bagira umwanya wo gushishoza mu byo nababwiye nabahaye bimwe numva yenda byagombye kuba nk'ikintu cyadufasha nagerageje kubabwira nti hari ikintu cyangwa kigomba kureba nuko buri wese agomba gufata umwanya akongera akareba agasura ku byanditswe akareba uko biri nari nagerageje kubereka none ko ubutumwa buri mugerageza kubaha ishusho bigereranya n'umuntu abantu bari kunywa amazi umuntu waba waguye umwuma akeneye kubona amazi yo kumuhembura ko ndetse uwo muntu niba anguye amazi y'ikinamba tuzi twese amazi y'ikinamba indi bindi myanda yose birimo kandi bishobora kugira umuntu nabi ko icyo gihe nabwo ari ubwo yasanywa bayamuhaye akamuhembura ariko ntabwo ari ayo ngayo aba yagombye kunywa kuko n'ubundi nyuma aba agomba kuzagira ati yamutera ibindi bibazo bindi ahubwo ko ubwo yarushaho kugenda nanone abona andi meza amazi ajya kuba arushaho kuba meza ariko yagumye kugenda arushaho kuvuga ati yo ataya ni mabi ahubwo koko ngereranyije n'aya ngaya ndi kubona aya niyo meza akagenda arushaho kubona meza noneho tukagera ubwo tubona ko ku gihe cya nyuma cy'uko noneho amazi tuzaba turi kunywa ayo mazi iyo soko izaba iri kutugirira akamaro cyane ayo mazi nagereranyije na ya mazi tubona amacupa y'amazi aba yayunguruwe neza imyunyu yaringanijwe ayo mazi niyo tugeze ubu ngubu tugomba kuba turi kunywa ubu ngubu ariko ibyo kongera kubabwira ni kimwe no kubabwira yuko aho tugeze ubu kuva igihe cy'itangiriro ibyo twagiye duhabwa nk'umucyo ni ukuvuga ngo umucyo dufite ubu ngubu twagombye kuba ari umucyo uhagije nta kantu na gatoya kagombye kuba karimo kagato ka kadakwiriye ko yagombye kuba ari amazi atunganye ari ukuri ku ijambo ry'Imana nta kinyoma kindi cyagombye kuba nta kantu na gatoya k'ikinyoma cyangwa n'agasari ikinyoma icyo ari cyose cyagombye kuba kari mu byo twiga cyangwa se twemera muri ibyo byose muri ibyo mu kuri kugomba kutuyobora nizo mpamvu mwibuke ko nagombye kubabwira yuko tuba tugomba gukubura ibyo by'ibinyoma byose bikajya ku ruhande ibyo rero ntabwo twabibona cyangwa ntabwo twabisobanukirwa tutazi ufite ubwo buryo bwiza bwo kwigarurira mu ijambo ry'Imana ngarutse muri makeya ndagira ngo mbibutse yuko
umucyo twahawe tugomba kugenderamo ijambo ry'Imana duhabwa kuva mu gihe cy'itangiriro. Iryo ngiryo ni ukuvuga ngo duhabwa umucyo. Ubwo ndababwira ndabaha ku kigwa nabahaye nababwiye kitubwira yuko koko uwo mucyo wose turi n'ubundi twahawe kuva kera itangiriro. Ubutumwa bwiza tubwirwa, ubutumwa bwiza tugomba kwigisha, ari biriya byiringiro duhabwa tubona mu itangiriro kiriya gice cya gatatu umurongo wa 15, ubutumwa bwiza bw'iteka ryose. Ubwo aho badusezeranirwa umucunguzi, uwo nguwo uzatugarura mu kuri, uzarimbura icyo cyaha cyadutandukanye, igitandu cyatandukanije Adamu n'Imana, ari nacyo natwe kitugarukiraho ingaruka kubera ko turi bene Adamu. Ariko noneho tukaba twarasezeranije umucunguzi. Uwo mucunguzi amahirwe dufite ngo ni uko urugamba, nk'uko tubona mu itangiriro ry'igice cya gatatu umurongo wa 15, tubona ko urugamba ruzaragira neza kuko azatsinda Satani akamurimburana n'ibyaha bye, icyaha kigahanagurwa, maze abo bamwisunze bose, abo bemeye kugenda mu nzira abayo tuyoboramo, nk'uko tubibona muri Yohana igice cya 14 umurongo wa 6, ngo niwe nzira y'ukuri n'ubugingo. Abemera kugenda mu nzira atuyoboramo, abo ngabo ni ukuvuga ko bazagenda bazatsinda urwo rugamba kandi bakabagira muri icyo gihe gikwiriye gikenewe, bagaragaranwa na Kristo. Noneho ubutumwa bwiza rero tubwirwa abari kumurikira ya kuri Zoom kwa kuri bisanzwe bigenza, ngo no kuvuga ko biro ndakoresha imaje kugira ngo dushobore kuyibona neza, ndagira ngo dushobore kwibukiranya neza uko ayo magambo ari. Ndabaha imaje ubutumwa bwiza duhabwa, kuko nari kubwira ko ari amagambo tubona mu itangiriro igice mu gice cya gatatu umurongo wa 15, cyangwa se mu Gifaransa ni Genèse. Ubwo wari kureba kuri taburo ni murabona ko ni Genèse, itangiriro gatatu 15. Noneho tukaba tubwi ikaba tuzi ko ubwo butumwa duhabwa bufite igihe bugomba kuzarangirira. Ni ukuvuga ngo ayo masezerano, uko kwizera, ibyo tugomba kwizera, iryo sezerano duhawe rigomba kuba rifite byari rifite igihe rigomba kuzagerera, kuzuzurira. Uwo mucunguzi twasezeraniwe yari afite igihe agomba kuzazira, ndetse tukaba twarabwiwe n'ibyo agomba gukora n'uburyo azabikora. Ibyo byose nabyo byari bigiye mu byagomba kugenda bihabwa igihe, bigifite igihe cyabyo. Ukuntu azaducungura ngo twarabisobanukiwe, none tukaba tuzi ko ku gihe cya nimurimo agomba gukora igihe cya nyuma. Ibyo nk'uko nababwiye, nuko nabihaye mu kigwa ibyigwa nabatanze bingo, nk'ikigwa natanze cya mbere kivuga ngo inzira y'agakiza, gushaka inzira y'agakiza, ari rero amagambo n'ubundi twashingiragaho yo muri Matayo wenda ko muri Yohana kiriya gice cya 14 umurongo wa 6, iyi Kristo ngo ni inzira, niwe nzira y'ukuri n'ubugingo. Ayo magambo tugomba gushingiraho, twabonye yuko ari we agena ugomba kuzatuyoba, kandi byose akaba tugomba kujya bigomba kugera igihe bizarangirira. Nizo mpamvu muri iyi taburo yacu dufite, ni ukuvuga ngo icyo gihe bizarangirira. Ayo magambo yo tuyabona muri Daniyeli igice cya 12. Ubwo ni ukuvuga ko ari amagambo yo mu itangiriro, cyangwa se rero asezerano duhabwa mu itangiriro, igice cya gatatu umurongo wa 15, dusezeranirwa umucunguzi. Ni ukuvuga ko icyo gihe gifite iherezo ryacyo,
Icyo iherezo ryacyo niyo magambo dufite hano muri Daniyeli igice cya cumi na kabiri. Daniyeli igice cya cumi na kabiri akatubwira umukuru umurongo waho wa mbere, bakatubwira ukuntu ibyo bizarangira, bakatubwira ko kizaba ari igihe gikomeye, bakatubwira ngo Daniyeli yerekwa iby'iminsi y'imperuka. Ibyo minsi y'imperuka ni ukuvuga iryo rangira by'icyo gihe ryari ryo sezerano twahawe igihe rizarangira. Batubwira yuko nguko bizaba bimeze, baratubwira ngo maze icyo gihe Mikayeli wa mutware ukomeye ujya ahagarikira abantu bawe azahaguruka. Hazaba azi igihe cy'umubabaro utigeze kubaho, uhereye igihe amahanga yabereyeho ukageza icyo gihe. Nuko icyo gihe abantu bawe bazaba banditswe mu gitabo, bazarokorwa. Kandi benshi bo muri bo bazaba barasinziriye muri Kristo, bazaba barasinziriye baza, benshi bazaba barasinziriye mu gitaka bazakanguka, bamwe bazakangukira ubugingo buhoraho, abandi bazakangukira gukorwa n'isoni no gusuzugurwa iteka ryose. Kandi abanyabwenge bazarabagirana nk'umucyo wo mu isanzure ry'ijuru, n'abahinduriye benshi ku bukiranutsi bazaka nk'inyenyeri iteka ryose. Ku murongo wa kane batubwira ngo nuko Daniyeli bumba igitabo ugifatanyisha ikimenyetso kugeza igihe cy'imperuka, benshi bazajarajara hirya hino kandi ubwenge buzagwira. Nuko njyewe Daniyeli nditegereza, mbona abandi bagabo babiri bahagaze, umwe ku nkombe yo hakurya yo hakuno y'uruzi, undi yareba yo hakurya. Umwe abaza wa mugabo wari wambaye umwenda w'igitare wari hejuru y'amazi y'urwo ruzi ati, ibyo bitangaza bizagarukira he? Mbona wa mugabo wari wambaye umwenda w'igitare wari hejuru y'amazi y'uruzi atanga ukuboko kw'iburyo n'ukw'ibumoso ku ijuru, numva arahira ihoraho iteka ryose ngo bizamara igihe n'ibihe n'igice cy'igihe, kandi nimara kumenagura imbaraga z'ahebera, ibyo byose bizahera ko birangire. Uyu murongo nta wenda kuko ntabwo twaba tugiye kwiga igice imwe ngo tugisesengure. Amurongo nashaka gutsindagira cyane n'uyu murongo wa kane. Uyu murongo wa kane utwereka yuko muri icyo gihe Daniyeli yabwirwa ko ngo agomba kubumba igitabo akagifatanyije ikimenyetso, kuko ibyo ntabwo byari byo mu gihe cye, byari mu gihe cya nyuma. Ndagira ngo mbibutse yuko Daniyeli muri cya gihe yabwirwaga ariya amagambo nyine, tubonye ko amagambo yari kutubwira iby'igihe cya nyuma. Ariko ikindi kintu ushaka gutsindagira ahangaha ni uko kiriya gihe ngo byose bizaba birangiye, abo bitwereka ko n'icyo gihe cya nyuma, ni uko ngo bazaba barapfuye, abo bazazuka, bamwe bakazukira gukorwa n'isoni, abandi bakazukira kubona ubugingo buhoraho. Aha rero tukatubura ko ubwenge ngo buziyongera, ubwo bwenge buziyongera ni ukuvuga ngo ahari icyo gihe ni bwo abantu bazashobora gusobanukirwa
ibyo Daniyeli atasobanukiwe nibwo bizasobanukira muri icyo gihe cya nyuma. Noneho icyo dushaka kugira ngo turebeho ni ukuvuga abantu kugira ngo basobanukirwe nuko hari uburyo bazabashije gusobanura kwiga ijambo ry'Imana. Kandi ikindi nongera gutsindagira ni uko twabonye ko muri Daniyeli ariho wagiye n'ubundi aduha imbago zikomeye, ni ukuvuga ngo bya sezerano ryatanzwe mu itangiriro igice cya gatatu mirongo cumi na gatanu, iryo sezerano kandi rikaba ritwereka rituganisha mu mucyo utwereka ko ari umucyo tuzajya duhabwa uko tugenda twigira imbere. Hari ikindi twabonye dushobora kuba twabona neza na none ni uko iyo dusomye nubwo ari mu gitabo cy'umubwiriza igice cyawo cya mbere nubwo ari ku murongo wa cyenda cyangwa icyenda n'icumi baratubwira ngo